Aha mpagaze ni ku Kimihurura mu biro bya Komisiyo y'Igihugu y'Amatora, ndi mu biro by'umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora Bwana Munyaneza Charles. U Rwanda ruri kwitegura amatora y'umukuru w'igihugu, amatora ateganyijwe mu kwezi kwa munane. Niyo matora makuru abahagarariye andi yose aba mu gihugu. Ese ingengo y'imari y'aya matora yose yarabonetse? Ese imyiteguro igeze he? Ese inzego z'abanyarwanda zose zitora zateganijwe uburyo bwo gutora? N'ibindi bibazo bitandukanye nibyo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro n'umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora. Ikibazo cya mbere umuntu yakibaza, imyiteguro y'amatora igeze nibyo, imyiteguro y'amatora igeze kure. Amatora azaba itariki 3 n'itariki 4 z'ukwezi kwa munani, hasigaye amezi 4 mu by'ukuri. Bivuga rero ko mu myiteguro y'amatora hari byinshi bimaze gukorwa. Tumaze gutegura lisiti y'itora, no kuvuga abanyarwanda bagira igihe cyo gutora icyiciro cya mbere. Icyiciro cya mbere twakirangije mu kwezi kwa 11 n'ukwezi kwa 12. Dusigaje ikindi cyiciro kimwe kizaba mu kwezi kwa 5 ejo bundi. Muri icyo cyiciro twabonye imibare y'ifatizo, imibare tunashingiraho dutegura ibiro by'amatora no kumenya dufite ibiro by'itora bingahe, ibikoresho by'amatora tuzashaka bingana iki. Ikigeranyo dufite ubu, dufite hafi abanyarwanda bari hafi kugera kuri 6,800,000, bivuye hafi ku bihumbi kuri 6,500,000 byatoye mu matora y'umwaka ushize. Dushingiro kuri ibyo, hari ibikoresho by'amatora ubu turimo kugura, byinshi tumaze kubibona, ibindi turabibona muri ukwezi kwa 5 gutaha ndetse no kwa 6. Twatangiye kwigisha abaturage no gukangurira abaturage ibijyanye n'amatora. Burya ni ngombwa ko abaturage bategurirwa amatora nk'aya y'umukuru w'igihugu, cyane cyane dufite abanyarwanda bagiye gutora bwa mbere. Turebye abatoye mu 2010 twe dufite 5,000,000 n'ibihumbi 100 birengaho gatoya byatoye Perezida wa Repubulika mu 2010. Ubu navugaga ko dufite hafi 6,800,000 bigiye gutora. Bivuga ko dufite abanyarwanda bari hafi 1,000,000 hafi n'ibihumbi 700 bigiye gutora bwa mbere Perezida wa Repubulika. Muri ibyo birumvikana harimo urubyiruko rwinshi rugejeje imyaka yo gutora, rutari rwagatoye Perezida wa Repubulika. Hari byinshi rero turimo dukora kugira ngo abanyarwanda muri rusange n'abari basanzwe batora bamenye amatora, ariko n'abagiye gutora bwa mbere, bagiye gutora bwa mbere cyane cyane bari mu rwo rubyiruko bakangurirwa amatora, bakangurirwe uburemere bwayo, bigishwa uburemere bw'ijwi batanga mu gihe cyo gutora, kugira ngo umunsi wo gutora nugera bazajye gutora basobanukiwe amatora tugiyemo, akamaro afitiye igihugu mu yindi myaka 7 iri imbere, kuko Perezida wa Repubulika uzatorwa azaba afite imyaka 7 azaba agiye kuyobora icyo gihugu. Hari rero n'ibindi byinshi turimo turakorana n'abafatanyabikorwa batandukanye. Burya amatora ntabwo akorwa na Komisiyo y'Igihugu y'Amatora yonyine, harimo abafatanyabikorwa batandukanye, harimo inzego za leta dukorana by'umwihariko, harimo imiryango itegamiye kuri leta dukorana, harimo itangazamakuru nk'amwe, hari inzego zishinzwe umutekano by'umwihariko. Izo nzego zose ubu turimo turakorana mu buryo bumwe cyangwa ubundi, dushingiye ku nshingano za buri rwego, kugira ngo zidufashe mu bijyanye no gutegura amatora, kugira ngo twese amatora azaba ari ayacu kandi dufatanye twunganirana, dushyira hamwe imbaraga ndetse n'ibitekerezo kugira ngo amatora azagende neza. Muri abo navugaga harimo n'abahagarariye imitwe ya politiki, nabo tuganira ku bijyanye n'imyiteguro y'amatora, ariko cyane cyane ku bijyanye n'amategeko n'amabwiriza bigenga amatora. Ibyo ni byinshi tumaze gukora. Muri iyi minsi iri imbere hari ibindi bigiye gukorwa dushingiye ku byo itegeko ry'amatora riteganya. Ibyo navugamo by'ingenzi, kimwe nakivuze, mu kwezi kwa 5, mu ntangiriro z'ukwezi kwa 5, ubwo n'ukwezi gutaha, tuzaba turi mu midugudu yose nanone tuvugurura lisiti y'itora bwa nyuma. Ni ukuvuga abaturage bose mu kwezi kwa 5, mu byumweru 2 by'ukwezi kwa 5, lisiti y'itora izaba iri mu midugudu, abaturage basabwa kuza kureba ko bari kuri lisiti y'itora, kuza kureba ko imyirondoro yabo yuzuye yanditse neza, n'abatariho bakabitubwira tukareba uburyo tubashyiraho, abimutse bakimuka.
ariko ibyo birakorwa hamwe no kuvugura lisiti y'itora cyangwa kuyikosora dukoresheje ikoranabuhanga. Abanyarwanda ngira ngo bamaze iminsi babikangurirwa ko uretse icyo gikorwa tuzakora gisaba umuntu ku giti cye fizikali kuza kureba ko ari kuri lisiti y'itora, n'abanyarwanda bazakomeza gukosora lisiti y'itora bakoresha ikoranabuhanga, bakosora imyirondoro yabo cyangwa biyimura kuri lisiti y'itora bajya aho bashaka gutora. Icyo ni igikorwa gikomeye duteganya kuzakora muri uku kwezi kwa gatanu, ku buryo tuzakomeza gukosora mu ikoranabuhanga dukoresha muri ordinateur na computer dufite, hanyuma nk'uko itegeko ribiteganya bitarenze itariki 20 z'ukwezi kwa karindwi tuzatangaza lisiti y'itora ya nyuma. Ibyo dukora mu gihugu turimo turabikora no mu banyarwanda batuye hanze, kuko nabo muzi ko batora amatora ya Perezida wa Repubulika. Abo nabo rero ubu turakorana na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ndetse na za ambasade zacu ziri hirya no hino kugira ngo nazo zandike abanyarwanda bifuza gutora, kandi ubu twashyizeho uburyo buzatuma umubare w'abanyarwanda biyandikisha kandi banatora mu matora ya Perezida wa Repubulika uziyongera tugereranyije n'abajyaga batora mu minsi ishize. Hanyuma hari icyiciro cy'abanyarwanda giherutse kugaragaza impungenge, wenda twareba iyi nkuru ho gake. Komisiyo y'igihugu y'amatora iherutse gutangaza ko mu matora y'umukuru w'igihugu ateganijwe uyu mwaka hazabonekamo inyandiko abafite ubumuga bwo kutabona bashobora gusoma braille. Ibi ariko ntibiranyura abantu bose bafite ubumuga bwo kutabona n'ababakorera ubuvugizi. Ukutanyurwa kwabo gushingiye ku buke bw'abatabona bazi gusoma iyo nyandiko, bityo ngo leta ishobora gutanga amafaranga menshi muri gahunda itari bukemura ikibazo cya benshi. Aha niho bahera basaba ko hazanwa ikoranabuhanga ry'amajwi rishobora kubwira umuntu abakandida, kandi umuntu ufite ubumuga bwo kutabona yavuga umukandida yifuza, iryo koranabuhanga rikandika ijwi rye. Mugiraneza Jean Bosco ni umukozi ukora mu mushinga ushishikariza abafite ubumuga kwitabira amatora n'izindi gahunda za leta, naho Simbarikure Theogene ashinzwe kwinjiza abafite ubumuga muri gahunda z'igihugu mu karere ka Nyamasheke. Kiriya rero natekerezaga cyo kuvuga yuko habaho icyuma cyangwa ubundi buryo bwafata ijwi, noneho umuntu yajya gutora akaba yagenda akavuga umukandida, noneho ijwi rikaba ryabitswe, iryo jwi rikabikwa, noneho bakaza kuribarura mu majwi. Ndumva nabwo bwaba ari uburyo bwo gufasha abantu bafite ubumuga bwo kutabona, kuko nubwo tuba tuvuga braille ntabwo abantu benshi cyane bagize amahirwe yo kujya ku mashuri, kandi uwagiye ku ishuri niwe ushobora gukoresha braille akumva ko ayikoreshe neza, ariko abatabona benshi dufite mu gihugu si ukuvuga ko bose babasha gusoma braille. So rero ni igihugu turimo turabizi, ni igihugu gitera imbere muri tekinoloji, harebwa n'ubwo buryo bwabaho bwo gukoresha ubwo buryo bwo gufata ijwi. Kwa guhezwa inyuma n'amateka, usanga abafite ubumuga ntabwo bize cyane, ariyo mpamvu usanga uyu munsi harimo benshi batazi gusoma no kwandika. Noneho by'umwihariko nk'abafite ubumuga bwo kutabona, ugasanga benshi batazi bwa buryo bwo gukoresha braille bwo gusoma bakoresheje intoki. Ariyo mpamvu rero ubona ubu buryo bavuga ngo bakoresha mu matora bakoresheje braille n'ubundi ntabwo bwafasha umubare munini w'abafite ubumuga bwo kutabona. Ntabwo ari bwo bwa mbere tuyumvise, tunayizi, ndetse niyo mpamvu hari n'amategeko n'amabwiriza bigenga amatora biba bigamije korohereza abanyarwanda bafite ubumuga. Hano bibanze ku bafite ubumuga bwo kutabona gusa, ariko twebwe tuzi ko hari n'abandi bafite ubundi bumuga, nk'abafite ubumuga bw'ingingo, wenda bafite ibibazo mu maguru, abo turabitaho. Ubu turimo turareba ibiro by'amatora dusanzwe dutoreraho, wenda turebe aho byabagora kugera bitewe n'ibiro by'itora aho biri, tugerageze kubegereza ibiro by'amatora bashobore kuba batora. Hari n'abandi bafite ubumuga bwo kutumva ndetse no kutavuga. Turimo turakorana n'inzego z'abafite ubumuga zitandukanye kugira ngo dufatanye turebe igihe hazaba hari ubutumwa butangwa, bwaba butangwa ku mateleviziyo cyangwa mu bundi buryo, habeho abantu bashobora kuba bafasha gusemurira aba bantu. Ibyo rero turabizi, by'umwihariko rero kuri aba bafite ubumuga bwo kutabona barimo baratanga inama ku bintu bitandukanye, nibyo, kandi tumaze iminsi tuganira nabo.
ikibazo kirimo baravuga bati burayi mu by'ukuri ngira ngo icyo twakwishima ubu muri aya matora tugiyemo nibwo bwa mbere tugiye gukoresha izi burayi mu matora nk'aya. Ubundi nk'uko babizi abafite ubumuga mu mabwiriza ariho mu mategeko ariho ubundi bajyaga bitwaza umwana ufite imyaka 14 na 18 kugira ngo abafashe gutora. Icyo kiracyariho nta nubwo cyanavuyeho kuko kiracyari mu itegeko, ariko hejuru yacyo twari twongeyeho turateganya kuzakoresha impapuro ziriya zo bise burayi zishobora gukoreshwa n'umuntu utabona. Nibwo bwa mbere tugiye kubikora. Imbogamizi irimo rero bavuga natwe turayifite koko, kubera ko icya mbere turimo turacyashakisha n'imibare y'abantu bafite ubumuga bwo kutabona. Turakorana n'inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga, turakorana n'amashyirahamwe y'abantu bafite ubumuga kugira ngo tugerageze tumenye koko uwo mubare n'abantu bangahe. Ikindi turimo tushaka kumenya noneho muri abo bafite ubumuga bwo kutabona ni bangahe bashobora gukoresha ziriya mpapuro, kugira ngo nitujya gukora impapuro dukora impapuro koko tuzi imibare nyayo ariko tuzi naho baherereye. Ibyo turimo turabikora kandi turafatanya n'inzego zabo. Imbogamizi rero bavuga ko abenshi muri bo batazi kuzikoresha nibyo, ariko twebwe turavuga tuti nindi ntambwe twateye hejuru y'indi yari hari yo kubasaba bakishakira umuntu bizeye, umwana ukiri muto yakajya kubafasha gutora. Hari ikintu rero barimo batangaho inama, umugabo numvise witwa Mugiraneza yavuga ati habaho ibintu by'ikoranabuhanga, bakabireba umuntu akaza ngo akavuga umuntu atoye, noneho ikoranabuhanga rikamufata amajwi ngira ngo iryo jwi rikazabarwa. Ni igitekerezo afite, ariko nanone ndagira ngo twumvishe abantu hari principe cyangwa hari ihame rikomeye mu matora rijyanye n'ibanga. Ihame ry'ibanga, ibanga ry'uwatoye n'uwo yatoye ni ihame rikomeye cyane mu itora. Uko watoye ntago bikwiriye kumenyekana, ntibikwiriye uwo ari we wese kumenya uko watoye. Ryo ni ihame rikomeye. Icyo gitekerezo rero bafite cyo kuvuga ngo umuntu yaza akavuga uwo atoye, ubwo wenda azaba amubwira uyoboye amatora mu cyumba cy'itora nawe amufata amajwi. Birumvikanaho ibanga ry'itora ntago ryaba rigihari, kuko nuza ukabwira uyoboye amatora uti ngewe ntoye runaka, kugira ngo icyuma kigufata ijwi hanyuma iryo jwi ribarwe, iryo banga ntago ryaba rigihari. Numva rero batekereza cyangwa batanga n'ibyo bitekerezo, ariko bazirikana ibanga ryo gutora. Niba byo gukoresha burayi mu by'ukuri ni kimwe gihari cyo kugira ngo utoye atore mu ibanga. Turimo turatekereza n'ubundi buryo butandukanye, ariko icyo cyo kuza umuntu akavuga ati ngiye ntoye runaka, ijwi rigafatwa ejo rikabarwa, ntago byabyubahirije iryo hame, kandi ni ihame rikomeye mu bijyanye n'imiyoborere y'amatora. Urakoze cyane. Mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kugera n'uyu munsi ntago baramenya itariki y'amatora kubera ikibazo cya mikoro. Bavuga ko ari ingengo y'imari itaraboneka. Ku Rwanda ingengo y'imari y'amatora ihagaze ite? U Rwanda rwagerageje kuyibona 100%, hari abaterankunga bashyizemo. Ese yo yarabonetse ku buryo nta mbogamizi ku munsi w'amatora zazabaho z'amafaranga make, zitewe n'amafaranga make? By'abaturanyi, ikibazo cy'abaturanyi bafite ntago nari nkizi, ariko kuri twebwe ntabwo icyo kibazo tukigira, kubera ko amatora ni bimwe mu bintu by'ibanze leta yacu y'u Rwanda ishyira imbere. Nicyo nakwita priority. Igihugu gifite priorities nyinshi, gifite ibintu byinshi kigomba gukora, byaba bijyanye n'iterambere muri rusange, ryaba iry'imibereho myiza y'abaturage, ariko n'amatora ni kimwe mu bintu bya leta yacu ishyira imbere nka priority, kuko burya amatora uburyo yakozwemo, uburyo igihugu cyayitwayemo ni bimwe biranga ubusugire bw'igihugu. Natwe igihugu cyacu nuko gifata amatora. Niyo mpamvu kugeza ubu leta y'u Rwanda ariyo yiyemeje gutanga ingengo y'imari y'amatora. Nta n'abaterankunga barimo, harimo ngira ngo umuterankunga umwe nawe ufasha ku kigero kitagera no kuri 2%, 98 birenga ku ijana ni leta itanga iyo ingengo y'imari, kandi yarabonetse. Uwo ninde? RPNID, UNDP niyo dufasha mu bintu by'amahugurwa y'abakozi bacu, kubongerera ubushobozi
ndetse wenda n'ibikoresho bimwe nk'ibi by'ikoranabuhanga nibyo bifata hafi nka 2%. 98% cyane cyane amafaranga ajya mu miyoborere y'amatora nyirizina leta y'u Rwanda, ayo mafaranga yarayatanze turayafite. Twebwe nta kibazo dufite kijyanye n'amikoro, kijyanye n'imiyoborere y'amatora rwose. Muri yaba mu ngengo y'imari turimo y'umwaka w'ingengo y'imari urangira mu kwezi kwa gatandatu y'umwaka, ndetse n'umwaka w'ingengo y'imari uzatangira mu kwa karindwi ari nabwo amatora azabamo, byose leta yaduhaye ibyo tugomba gukoresha. Yego birumvikana bijyana n'ubushobozi bw'igihugu cyacu, ariko ibyangombwa bituma amatora ya Perezida wa Repubulika n'agaciro kayo leta y'u Rwanda yaduhaye ubwo buryo bwo gukoresha ayo matora. Ikibazo cya nyuma, ubundi mwasobanurira abantu ninde wemerewe kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu? Itariki mugeneraho urutonde ntakuka rw'abakandida mugendeye kuki? Byose ibyo, yaba ninde wemerewe kwiyamamaza kuba Perezida wa Repubulika, yaba ntarengwa, byose biteganywa n'itegeko. Ntabwo ari twebwe tubigena nka komisiyo y'amatora, ahubwo twebwe icyo dushinzwe ni gushyira mu bikorwa iryo tegeko ndetse no kureba ko ryubahirizwa n'abo bireba bose. Ku bijyanye rero n'ibyo bijyanye n'abakandida, ese ni ibiki bisabwa, ninde wemerewe? Rwose muri munyarwanda wese wujuje iby'iryo tegeko riteganya arabyemerewe. Wenda muri make ibyo navugamo, icya mbere ni uko agombye kuba ari umunyarwanda. Itegeko rivuga ko agombye kuba ari umunyarwanda udafite ubundi bwenegihugu, ari umunyarwanda afite ubwenegihugu bw'inkomoko. Ni ukuvuga ntabwo ari umuntu wahawe ubwenegihugu cyangwa iki, ni umunyarwanda. Icya kabiri, agombye kuba afite nibura imyaka 35 y'amavuko ayirengeje. Dusubiye inyuma ho gake, umuntu wahawe ubwenegihugu wenda yari nk'umuntu wo muri Norvège, uwo ntago yemerewe. N'ufite ubwenegihugu bubiri, yari asanzwe afite ubwenegihugu, nubwo yaba ari umunyarwanda ufite bwa bwenegihugu bw'inkomoko, ariko akaba yarabonye n'ubundi bwenegihugu ahandi, uwo itegeko rimusaba kureka bwa bwenegihugu bundi yari asanzwe afite. Agombye kuba afite ubwenegihugu nyarwanda gusa. Ikindi, agombye kuba ari umuntu utazitiwe n'ibindi bitewe n'amategeko, tuvuge nko kuba wenda yarahamwe n'icyaha n'inkiko zifitiye ububasha, akaba yafunzwe, yarakatiwe igihe kirengeje amezi 6, kingana cyangwa kirengeje n'amezi 6, uwo ntabwo yemerewe kwiyamamaza. Ibindi ni uko agombye kuba ari inyangamugayo. Ibyo ni iby'amategeko ateganya. Abakandida bose bagombye kuba byujuje. Igihe nikigera, n'ubu turimo turabiteganya, tuzabimenyesha abo bireba. Waruvuze rero ati igihe ntarengwa nanone kigenwa n'amategeko, kigenwa n'amabwiriza. Nk'ubu hari gahunda igenderwaho tugenderaho y'amatora. Iyo gahunda irateganya ko abakandida bazatanga kandidatire zabo hagati y'itariki 12 na 23 z'ukwezi kwa gatandatu. Hanyuma twebwe tukazatangaza urutonde rw'abantu bemerewe kwiyamamaza bujuje bya bindi navugaga itariki 7 z'ukwezi kwa karindwi. Bivuga ko muri icyo gihe nibwo tuzakira kandidatire 12, 23 z'ukwezi kwa gatandatu, tuzige tuzisuzume, tuzitangaze itariki 7 abemerewe kwiyamamaza. Hanyuma batangire kwiyamamaza itariki 14 z'ukwezi kwa karindwi, barangije itariki 3 z'ukwezi kwa munani. Bivuga ko hanze y'ayo matariki nta mukandida uhari, nta mukandida uzwi. Nk'ubaho tuvuganira, njya numva njya nsoma mu itangazamakuru bivugwa hirya no hino, hariho abantu b'abakandida. Mu by'ukuri wenda tubonereho tubwira abanyarwanda, ubu nta mukandida perezida uhari. Abakandida bazatanga kandidatire zabo kuri ariya matariki. Abakandida bazamenyekana, ni komisiyo y'amatora ifite ububasha bwo kumenyekanisha abakandida bemewe. Tuzabitangaza itariki 7. Kuva itariki 7 zitari zagera nta mukandida perezida uhari. Ibyo mbona mu itangazamakuru wenda umuntu yabifata nk'ibyifuzo. Ndatekereza ko ababivuga mu by'ukuri n'itangazamakuru niko rikwiriye kubifata. Rikwiriye gufata ko abantu bifuza kuzatanga kandidatire, hanyuma kandidatire yabo yakwemezwa bakaba abakandida perezida. Ariko kugeza ubu nta mukandida perezida dufite. Tuzamenya muri ariya matariki
dushingiye ku by'amategeko ateganya. murakoze cyane, kereka niba hari ikindi mwifuza kongeraho. Ikindi wenda twifuza kongeraho no gushimira abanyarwanda. Abanyarwanda muri rusange turabashimira uburyo bajya bitwara mu matora yose twakoze kugeza ubu, duhereye nayo duheruka gukora mu minsi ishize, abayobozi b'inzego z'ibanze yabaye mu kwezi kwa 2 no kwa 3, yaba referendum yabaye mu kwa 12 2015, yaba nandi yabanjirije harimo n'amatora ya Perezida wa Repubulika aheruka kuba mu 2010. Turashimira abanyarwanda uburyo bagiye bayitwaramo. Icyambere uburyo bajya bitabira amatora ari benshi, n'ubu turabibasaba bazitabira amatora ari benshi. Ikigereranyo cya nyuma amatora ya Perezida wa Repubulika duheruka gukora, abanyarwanda bitabiriye kuri 97 n'ibice 5%. N'ubu turakangurira abanyarwanda ko uwo mubare tugira umuhigo ndetse tukanawurenza. Nicyo kiranga amatora yacu. Ikindi kiranga amatora yacu no gutora mu mutuzo, mu mutekano, abanyarwanda twishimiye ibyo turimo. Dukunze kuvuga ko iyo turi mu matora turi mu bukwe, turi mu minsi mikuru, n'ibyo nabyo tubishimira abanyarwanda kugeza ubu. Ni umuco kandi turasaba ko tuwukomeza. Ikindi rero ni ugusaba abantu bose, abafatanyabikorwa bose, abanyarwanda bose, amatora kuyagira yabo. Tugiye gutora umukuru w'igihugu, ni umwanya ukomeye, tubiha agaciro. Hanyuma amatora itariki 3 mu mahanga n'itariki 4 mu Rwanda amatora azabe, tuyakore neza. Twebwe muri komisiyo y'amatora turakora ibishoboka byose kubitureba, kubijyanye n'imyiteguro, kubijyanye n'uburyo tuzayobora amatora, abakorerabushake bacu turabategura n'ibindi. Ariko n'abanyarwanda nabo n'inzego zindi nazo zitegurira amatora, kandi twese tuzafatanye amatora tuzajyemo, tuyavemo neza, akomeze guhesha agaciro u Rwanda rwacu, kandi n'igihugu cyacu gikomeze gutera imbere bitewe n'ukuntu tuzitwara muri aya matora. Murakoze cyane. Murakoze.